Muraho neza. Murakaza neza muri video ya mbere ijyanye n'inyoboraburezi ya kabiri. Muri iyi video turaza kwibanda ku mfashanyigisho z'imibare ziherekeza inyoboraburezi y'abarimu b'imibare ya kabiri. Turaza kandi kuganira ku mikoreshereze yazo, ku buryo bwiza bwo kuzibika ndetse n'uburyo bwo kwikorera imfashanyigisho zimeze nkazo twifashishije ibintu bitandukanye biboneka aho dutuye. Uru rwitwa urubaho rw'isuzuma. Umwarimu arwifashisha mu gukurikirana no gusuzuma abanyeshuri kandi bi mu buryo bwihuse. Ngaho re. Cyane rwose, reka mbasobanurire. Uru rubaho umunyeshuri ashobora kurukoresha buri muntu ku giti cye mu matsinda ya babiri babiri cyangwa mu matsinda mato. Kurikira urebe. Mugisha yaguze bombo z'amafaranga 200, agura n'umugati w'amafaranga 500, agura n'imineke y'amafaranga 300. Mubiganireho babiri babiri. Tuve mu matsinda uri wese anyandikire igisubizo. Wese anyandikire igisubizo. Igisubizo. Urangiza ahita yubikuru bahorwa. Twarangije. Rimwe. Kabiri. Gatatu. Munyereke. Mwabonye se ukuntu umuntu ashobora kugenzura ibisubizo by'abanyeshuri icyarimwe kandi vuba? Gusa ntagomba kwibagirwa guha abana umwanya wo gushaka ibisubizo. Ni byiza ko hari ubundi buryo se izi mbaho zishobora gukoreshwamo? Izi mbaho zikoreshwa mu buryo bunyuranye kandi abanyeshuri bakunda kubukoresha pe. Igice kiriho utuzu gishobora gukoreshwa mu myitozo ikenera imbonerahamwe, imyitozo y'imigabane cyangwa se imyitozo irimo amashusho ngiro n'ibindi n'ibindi. Reka mbere kuko ngiye mbigenza mu ishuri. Mufate imbaho zanyu ku ruhande rutariho utuzu mbabwire icyo munkorera. Mushushanyirize uruziga. Mushushanye uruziga. Nurangiza gushushanya ubike urubaho rwawe. Rimwe. Kabiri. Gatatu. Munyereke. Oh, byiza cyane. Aha, wowe Pamela ongera ugerageze ushushanye urundi ruzi. Ku ruhande ruriho utuzu mwafashe mushushanyirizeho mpande eshatu. Rimwe. Kabiri. Gatatu. Munyereke. Oh, byiza cyane. Mugiye kongera mufate uruhande rutariho utuzu. Uruhande rutariho utuzu ni rwo tugiye gukoreraho. Ugiye kunshushanyirizaho imirongo ibiri iteganye. Rimwe. Kabiri.
Gatatu, munyereke. Oh, byiza cyane. Uyu nguyu wowe ongera usubiremo neza wagerageje ariko yongera ugerageze. Nkorera imbonerahamwe yibara. Shushanya imbonerahamwe yibara. Ibinyabumwe, ibinyacumi, ibinyajana, ibinyagihumbi. Rimwe, kabiri, gatatu, munyereke turebe. Byiza cyane. Iyo mbonerahamwe nyandikiramo umubare 145. Nurangiza ubike urubaho rwawe. Rimwe, kabiri, gatatu, munyereke turebe, nyereka neza Noela utabicuritse. Oh, muri abana beza mwabikoze. Ni byiza cyane. Okay. Hey, ukuntu abanyeshuri bari bishimiye gukora. Gusa, ndabona izi mbaho ari nkeya ngereranyije n'umubare w'abanyeshuri. Nibyo rwose. Nk'uko mubibona muri iyi mari, harimo agafuka karimo imbaho 60. Urabona rero izi mbaho ni nkeya ugereranyije n'umubare w'abana dufite. Gusa hari ubundi buryo bworoshye mwarimu ashobora gukoresha agashaka izindi mbaho zimeze nk'izi akoresheje ikarita. Ni ubuhe se? Reka nabwo mbubereke. Murabona runo rubaho rukoze mu gikarito. Ufata igikarito ukagikata neza, warangiza ukagisiga amabara, ugasiga ibara ry'umukara, warangiza uruhande rumwe ukaducamo utuzu turinganiye, urundi ruhande ukarubikira. Bigufasha rero kugira ngo abana bawe babashe gukora imyitozo. Sigo ko ari igikarito gishobora kuzikora. Reba nawe uko bimeze. Biroroshye rwose. Izindi mfashanyigisho dufite mu se n'izi? Yewe, zirimo nyinshi pe. Muri zo harimo izo twakwifashisha dufasha abanyeshuri gusobanukirwa agaciro k'umubarwa bitewe n'aho uherereye mu mibare. Muribuka ko mu nyobora abarezi ya mbere twagize igihe kinini cyo kuvuga kuri iyo ngingo. Ndabyibutse. Ndibuka ko hari na video iri kuri SD card ivuga ku bigendanye n'agaciro k'imibarwa bitewe n'aho uherereye. Nibyo. Reka noneho turebe izifashanyigisho imwe ku yindi duhereye ku kibarisho. Aha, aka ni agasanduku. Harimo udukoni tune nkenera mu gukora ikibarisho. Ndahera kuri aka gakoni k'umutuku gafite ibara ry'umutuku. Aka gakoni gafite ibara ry'umutuku nkifashisha mu mwanya w'ibinyabumwe. Nkurikizeho agakoni gafite ibara ry'ubururu, ubwo nako nkifashisha mu mwanya w'ibinyacumi. Nkurikizeho agakoni gafite ibara ry'icyatsi nifashisha mu mwanya w'ibinyajana. Nkurikizeho agakoni gafite ibara ry'umuhondo nifashisha mu mwanya w'ibinyagihumbi. Iki kibarisho cyacu kandi kirimo n'amasaro ajyanye n'utudukoni. Ni ukuvuga ngo harimo isaro ry'umutuku n'ubundi naryo dukoresha mu mwanya w'ibinyabumwe, hakabamo isaro ry'ubururu naryo dukoresha mu mwanya w'ibinyacumi, hakabamo isaro ry'icyatsi dukoresha mu mwanya w'ibinyajana,
hakabamo n'isaro ry'umuhondo naryo dukoresha mu mwanya w'ibinyagihumbi. Hanyuma rero uretse ikibarisho dufite n'ibindi binyamubyimba bigaragaza agaciro k'imibarwa nahiherereye. Reka nze mbereke. Kigaragaza ibinyajana. Iki kinyamubyimba gifite ibara ry'ubururu nacyo kigaragaza ibinyacumi. Uyu mutuku nawo ugaragaza ibinyabumwe. Nkuko mubizi rero mu kinyagihumbi kimwe habamo ibinyajana icumi. Reka mubereke turebe. Ikinyajana kimwe, bibiri, bitatu, bine, itandatu, birindwi, umunani, icyenda, icumi. Mwabibonye, cya kinyagihumbi cyacu kirimo ibinyejana icumi. Nk'uko tubizi kandi mu kinyajana kimwe habamo ibinyacumi icumi. Reka mbibereke. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunani, icyenda, icumi. Mwabonye ko bingana. Nanone kandi mu kinyacumi kimwe harimo ibinyabumwe icumi. Reka nabyo mbibereke. Kabiri, gatatu, kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunani, icyenda, icumi. Neza bitatu. Si ibyo gusa kandi dufite kandi itsinda ry'amakarita y'ibara. Nk'uko mubibona iri ni itsinda ry'amakarita y'ibara naryo rifite amabara nk'ayo twakoresheje mbere. Harimo ibara ry'umutuku ryerekana ibinyabumwe, harimo ibara ry'ubururu ryerekana ibinyacumi, harimo ibara ry'icyatsi ryerekana ibinyejana, harimo n'ibara ry'umuhondo ryerekana ibinyagihumbi. Nabibonye ko bigenje. Muri aya nabonyemo n'utundi dukarita twitwa udukarita tw'ibara. Udukarita tw'ibara. Mbonye natwo dufite amabara asa nayo ku kibarisho ndetse no kuri ibinyamubyimba ndetse n'ari bimaze kutwereka ku makarita y'itsinda ry'ibara. Naho urabona harimo udukarita dutukura tuvuga ibinyabumwe, hakazamo akangaka k'ubururu kagaragaraye ibinyacumi, akangaka nawe wafataho ukareba kagaragaraye ibinyajana, icyatsi kibisi noneho kano rero k'umuhondo nawe urebe gahagarariye ibinyagihumbi. Harimo imbonerahamwe ruguru cyane, mureke nayo mbibereke. Iyi nayo ni imbonerahamwe y'ibara, nayo ifite ya mabara nk'ayo tumaze kubona mu kanya. Rya bara ry'umutuku rigaragaza ibinyabumwe, ibara ry'ubururu rigaragaza ibinyacumi, ibara ry'icyatsi rigaragaza ibinyejana, n'ibara ry'umuhondo rigaragaza ibinyagihumbi. Ibi kandi tushobora kubibona twifashishije ibinyamubyimba nk'uko tumaze kubibona mu kanya mu mbonerahamwe y'ibara. Hari ibinyamubyimba bigaragaza ibinyabumwe,
bigaragaza ibinyacumi bigaragaza ibinyajana n'iki kigaragaza ibinyagihumbi. Muhumure rwose, kuzikoresha nta kigoye kirimo. Ese mu mashuri yanyu mwaba mugira abanyeshuri bandika nabi imibare? Urugero, ushobora kubwira abanyeshuri uti ni mwandike umubare 1,667. Wajya kubona ukabona bamwe muri bo biyandikiye 1,000,460,607. Gusa nayo makosa yabo dushobora kuyabyaza umusaruro. Reka nze mbibereke. Dushobora kwifashisha aya makarita yacu tubereka ko umubare 1,460,000 7. Nyifashe nkayigerekeranya bigenda gute yabyara umubare 1,467. Rero yuko yaba kose umwana akora shushobora kuyobakiraho tumwereke inzira iboneye. Josiane, nayibonye neza uko bigenje. Ushobora no gukoresha udukarita twibara. Urugero, ushatse kwerekana umubare 2,342 ukoresheje utu dukarita. Ushobora gufata kano gakarita k'ibihumbi bibiri nk'uko abana bakora ikosa kabanza kwandika 2,000 ukagashyira hano. Nyuma ya 300 umwana yandika, ufata ka gakarita gahagarariye ibinyajana ka 300 ukagashyira hano. Kubona ko amaze kwandika 2,000 akandikana 300 kwayo. Noneho rero nyuma ushobora gufata kano gakarita nuko ukakagerekaho kahagarariye ibinyacumi 40. Sinabwiye ko ari 2,342 hasigaye kangahe? Kabiri. Ubwo rero naho tukongeraho kano gakarita gagaraye inyabumwe ka kabiri. Urabona ko umwana yaba yabikoze abitandukanije. Ariko dukarita iyo dufashe neza ukatugerekeranya ugafata aka 40 ukagashyiraho hejuru ya 300 ugashyira kano k'ibinyabumwe kabiri ukabigerekeranya neza, ubona neza ko ukoze wa mubare umwana yanditse 2,442. Abibonye neza? Nibyo rwose wabivumbuye. Nanjye reka nkoreshe ibinyabubyimba mbereke uko twakwandika umubare 2,342. Wa wundi maze kwandika cyane rwose. Reka nzane ikindi kinyamubyimba mbereke. Reka mbereke. Hano dufite ibinyagihumbi bibiri bihagarariye umubare 2,000. Tukagira ibinyajana 3 bihagarariye umubare 300. Tukagira ibinyacumi 4 bihagarariye umubare 40. Tukagira ibinyabumwe 2 bihagarariye umubare 2. Byose hamwe turabona ko umubare wacu ni 2,342. Isesengura dukoze ushobora no kurikora twifashishije imbonerahamwe. Reka mbereke. Ushobora gukora umubare twifashishije imbonerahamwe. No umubare 2,342.
kuri imbonerahamwe yacu urabona ko ibara ry'umuhondo byahagarariye ibinyagihumbi harimo igihumbi kimwe ibara ry'icyatsi byahagarariye ibinyejana harimo ibinyejana bibiri bigaragaza 200 hanyuma ibara ry'ubururu byahagarariye ibinyacumi birimo ibinyacumi bitatu bigaragaza 30 n'ibinyabumwe bihagarariwe n'ibara ry'umutuku bigaragaza umubare 4 umubare ukaba igihumbi 235 Waa, nabimenye. Reka nange nsense isengura uwo mubare 234 nkoresheje ikibarisha. Katurebe. Wa mubare wacu ni 234. Ibara ry'umutuku ryerekana ibinyabumwe. Ndashyiramo ikinyabumwe kimwe, bibiri, bitatu, bine ubwo ni ibinyabumwe bine ibara ry'ubururu ryerekana ibinyacumi ibinyacumi ni igihumbi bifite umubare 234 ubwo ni ibinyacumi bitatu kimwe bibiri bitatu ibara ry'icyatsi ryerekana ibinyejana dufite ibinyejana bibiri 200 kimwe bibiri ibara ry'umuhondo ryerekana ibinyagihumbi dufite ikinyagihumbi kimwe wa mubare wacu baye 234 byiza birasobanutse rwose uzi ukuntu izi z'imfashanyigisho zizafasha abanyeshuri gusobanukirwa agaciro k'imibarwa n'aho iherereye tuca Priscilla ibi ngibi turabyemerwaho ariko nawe nk'uko ubibona izi mfashanyigisho ni nke cyane rwose kandi ngiye mbona kubikora ntabwo byakora nka mwarimu twazikora pe mukise reka mbereke reba nk'iri tsinda ry'amakarita y'ibara narikoze nkoresheje amakarito yavuyemo ibintu turiye ibinyagihumbi ibinyajana ibinyacumi ibinyabumwe cyangwa se wakwifashisha na twa dukarito tuvamo ingwa nk'utu nadukoresheje udukarito twavuyemo ingwa naho dore ibinyagihumbi ibinyajana ibinyacumi si ibyo gusa kandi amaze kubabwira reka nange mbe kukuntu nakoze ibinyamubyimba nifashishije amakarito nifashishije amakarito yavuyemo ibintu nakoze ikinyamubyimba kigaragaza ibinyagihumbi ndongera nkora ikinyamubyimba kigaragaza ibinyajana ndongera nkora ikindi kinyamubyimba kigaragaza ibinyacumi ndetse n'ikindi kinyamubyimba kigaragaza ibinyabumwe murabona rero ko ari ibintu dusanzwe dukoresha mu buzima busanzwe si ibyo gusa kandi tumaze kubona dushobora no gukora imbonerahamwe y'ibara twifashishije ibintu dusanga mu buzima bwacu nk'imifuka uharikeri umugano n'akagozi ko kubimanika reka nze bibereke murabona ko iyo ari umufuka twese dusanzwe tuzi twandikishaho marikeri warangiza tugashyiraho agati ukawufata ndetse n'akagozi ko kuwumanika urabona rero ko kubikora bitakuye si ko nanjye nabashije kumenya kubikora nikoreye amakarita y'ibara nkoresheje impapuro reka nze njye kumva ibereke tukareka turebe nk'ibi narabikoze murebe bimeze nk'ibyo byacu harimo ibinyagihumbi ibinyejana harimo ibinyacumi ndetse n'ibinyabumwe nkoresheje za mpapuro koko biroroshye cyane aya mabara ngaho nayo ariyo
Ntabwo ndumwe nyine mwabaje gukora ifasha y'igisho. Mwifashije ibikoresho bisanzwe tubona hafi aho dutuye. Nanjye hari ibyo nagerageje gukora. Mwarimu uzi ko nakoze ikibarisho nkoresheje utu duti dusanzwe. Ndetse n'udufuniko tw'amacupa y'amazi. Birashoboka. Reka nze mbereke muratangara. Nari maze kubabwira ko nakoresheje udufuniko tw'amacupa y'amazi. Aha muratubona. Ngakoresha n'uduti. Natwo twari nakubyaje umusaruro. Ariko njye ntabwo nabashije kubona amabara ariya mabara mwagiye mukoresha. Yewe ahagomba kujya ibara ry'umutuku rivuga ibinyabumwe. Nagiye nandikaho ikinyabumwe. Muri kubona hano? Noneho ahagomba gukoreshwa ibinyacumi. Nagiye nshyiraho inyuguti ca ivuga ibinyacumi. Muri kubibona? Noneho ku binyajana nta bara nari mfite rindi. Nagiye nshyiraho inyuguti ja. Tubivuganyeho ko ihagarariye ibinyejana iyo twigisha abana bato. Hanyuma ku binyagihumbi naho nashyizeho inyuguti ha. Naho ubundi udufuniko two nagiye dukoresha kuko ntabwo nari kubona utw'amabara atandukanye. Ariko byafashije abana iyo nta kibazo. Mbega byiza. Reka tugerageze gukora umubare ibihumbi bibiri n'ijana na mirongo itanu na rimwe twifashishije izi mfashanyigisho zose icyarimwe. Buri wese izi. Uyu munsi nize ibintu byinshi cyane. Kanongere ndebe ko hariya muri mare hari izindi mfashanyigisho nabona. Udukarita se two bite byatwo dukoreshwa gute? Wabasha kunsobanurira? Utu nkunda kudukoresha cyane mu ishuri ryanjye. Hari uburyo bwinshi twakoreshwamo. Ushobora kudukoresha abanyeshuri umwe ku giti cye, babiri babiri, mu matsinda. Reka nkwere kuko mbigenza. Umubare cumi na kabiri urimo gatatu zingahe? Rimwe, kabiri, gatatu. Munyereke gatatu. Munyereke. Byiza cyane.
mfite imineke 10 n'itanu ndashaka kuyigabanya abana 5 ubwo buri mwana ndamuha imineke ingahe rimwe kabiri gatatu munyereke ha byiza cyane korana na mugenzi wawe ku ikarita munyere ku mubare kare igira impande zingahe rimwe kabiri gatatu munyereke byiza cyane ingurube ebyiri buriya zifite amaguru angahe yose hamwe ingurube ebyiri rimwe kabiri gatatu munyereke byiza cyane imfashanyigisho ni nziza pe ariko ndabona kubona isikwiriye abanyeshuri bose bitoroshye njyewe narazikoreye rero kandi zirasa neza neza n'izi baduhaye reka nze mbereke reba koko ubwo se twakwishimira ko mbona wakoresheje ibintu bihenze bihenze guteze ntabwo bihenze mutekereza ko izi naba narazikuye hehe waba waraziguze ahantu muri papeteri neza cyane muri papeteri genda umuye rwose mu dukarito tuko tubashyiramo amata y'inyange cyane rwose cyane uri umuhanga pe urabona yuko hari ibintu tujugunya bidufitiye akamaro uretse ko kuba njye narabashije no gukora amezi mfashanyigishiro nabashije no kubungabunga ibidukikije iri naryo ni isomo twize ariko si uko kuri ibintu tuzajya tubona umwanya wo kubikora turabyumva kimwe pe gukoreza imfashanyigisho bifata umwanya ariko rero umwanya wazo nubwo uba munini zibikika igihe kirekire ni ukuvuga ngo dushyize hamwe tukazikoresha twanazibika tukazazikoresha igihe kirekire tutagifata wa mwanya twakoresheje ni ukuzikora rimwe gusa reka njye kwireba izindi mfashanyigisho ziri muri iriya mare reba natwe twereke si byo ni ibiki ndabona byanditseho kimwe ariko zirarutana ko ari mwini nini noye iyi zigaragaza amasaha kandi atandukanye izi zo ni nyinshi gusa zikoreshwa gute none se ubwo murakeka ko ari ukubera iki izi n'imfashanyigisho zitangana ku bwanjye ndabona ko iyi saha nini ari isikoreshwa na mwarimu yereka abanyeshuri akababazaho n'ibibazo izi saha ntoya ari isikoreshwa n'abanyeshuri bashaka kuzikoresha bari mu matsinda cyangwa akazikoresha buri wese ku giti cye wabifumbuye rwose mwaba se mwarigeze kuzikoresha cyane rwose ukurikire mbere umwitozo wa mbere ndabereka igishushanyo gishushanyijeho isaha buri wese atera urutoki ambwira risangahe Jackson ni saa yine zuzuye umwitozo wa kabiri ndashaka abanyeshuri 6 ngiye kubahamagara Oreora Elisa Moise Umwiza na Christian mwese muze hano imbere
tonda mureba hariya buryo abandi muri tegereza yenda gutse isaha ore ora afite iri kubarasanga he satanu zuzuye kristia irakoze diana sakumi nimwe elisa Moïse, Sasaba, Zuzuye. Non, non, tugiye gutondeka ano masaha dukurikije ibanziriza iyindi. Nihe saha ibanziriza iyindi murizi? Manweri? Saa yine zuzuye ngo niwitwereke. Isaha ikurikiyeho ni iyihe? Ngwino uyitwereke. Ikurikiyeho ni iyihe? Saa saba ni iyikurikiraho? Ngwino uyitwereke. Wowe? Niyihe yivuge? Saa saba zuzuye ni ku isaha iri kubara ireka abandi? Saa sita zuzuye. Ikurikiyeho niyihe? Manweri natubwiye isaha ikurikiye hari iyihe? Ngwino uyitwereke. Isaha ikurikiyeho ni iyihe? Genda uyitwereke. Isaha isigaye indi ni iyihe ikurikiriza zose? Saa kumi n'imwe zuzuye. Ngwino nawe uyitwereke. Mwegere hano twereke bagenzi bacu uko twatondetse aya masaha yacu. Mu matsinda ya babiri babiri tugiye gukoresha utu dukarita dukora umwitozo wo gutondeka duhereye ku gihe kibanza. Isaha ibanziriza iyindi. Nabikoze neza. Munyereke namwe ndebe. Mwabikoze neza. Tugiye gukoresha urubaho rwacu dukora undi mwitozo hano hatari utuzu. Mwandike mu mibare ibintu binini bigaragara. Twarangije? Rimwe, kabiri, gatatu. Munyereke. Mbega wowe babona ukuntu abanyeshuri bari bishimiye kuzikoresha. Reka ndebe niba hari izindi mfashanyigisho. Uzi ko zihari nyinshi zitandukanye. Ndabonamo ibinyampande bitandukanye. Imibare, ibinyampande, harimo ibinini n'ibitoya. Yewe ni nyinshi. Uri kubinyereka ndi kure simbibone neza. Kazi ngenze ndi kugenze neza. Hano tukahita tumeze nka turiya twari tumaze kubona mu kanya. Siko bisa. Firasa ariko ntabwo bikoze kimwe. Urebye harimo dukoreshwa mu wa mbere, mwaka wa mbere, tuno tw'umuhondo. Noneho kano k'icyatsi kigakoreshwa mu mwaka wa kabiri. Akangaka no k'ubururu.
bakoreshwa mu mwaka wa gatatu. Reka turimo rero dushobora gukoreshwa abatiga ibinyampande bakaba batugabangana mu matsinda kugira ngo buri wese abashe kwitegereza neza. Niko bibonye. Reka njye kureba noneho muri ya mari yacu ko nta bindi bikoresho byaba byasigaye. Twavanyemo byinshi. Ibisebyo kandi ni iki? Byari byo byose? Banza bikoreshwa mu kubara. Wabivumbuye rwose. Izi nkoni zifashishwa mu kubara. Murabona ko zigabanyijemo uduce icumi. Kamwe, tubiri, dutatu, tune, dutanu, dutandatu, turindwi, umunani, icyenda, icumi. Ushobora kuzifashisha rero ubara kuva kuri rimwe kugeza ku icumi. Cyangwa se ukazifashisha ugaragaza imibare. Ushobora kugenda usimbuka umubare cyangwa se ukava imbere usubira inyuma. Iyi nkoni yacu dushobora no kuyifashisha tubara mu mwaka wa gatatu. Koko mama rero ndi kubara kuva kuri rimwe kugera ku icumi mu mwaka wa gatatu. Ndumiwe noneho. Oya, ndashaka kuvuga ko nshobora kwigisha urugero nka mara ya munani ngafata iyi nkoni. Havuga ko iyo ari mara ya munani ngiye kwigisha. Nzafata iyi nkoni mbereke ko umunani gukuba rimwe ari umunani. Umunani gukuba kabiri, umunani gukuba gatatu, makumyabiri na kane. Umunani gukuba kane, mirongo itatu na kabiri. Umunani gukuba icumi, mirongo inani. Yes. Murabona ko rero no muri mara ya munani dushobora kuyikoresha mu buryo bwo kubara mu wa gatatu. Tukayikoresha tubara. Mu wa mbere nabo bakayikoresha babara. Tumaze gukora mara ya munani. Kugera hano se ubu ni kangahe dufite? Mirongo ine. Mirongo ine. Mureba se? Njye ndabona ahubwo ishobora no gukoreshwa mu ngero z'uburebure. Kuko ndabona aka gace kangana na desimetero imwe. Ifite uduce icumi. Bivuga ko ari desimetero icumi zingana na metero imwe. Reka mpime uburebure bw'uwera turebe. Uwera, haguruka ngo pime. Turebe dukoresheje ino nkoni uburebure bwawe. Kuva hano hasi kugera aha harareshya na metero. Noneho tubare desimetero zirimo. Desimetero imwe, ebyiri, eshatu, enye, eshanu, esheshatu, zirindwi. Bivuga ko Uwera areshya na metero imwe na desimetero zirindwi. Ntabwo yarazikoresha. Mbega we, iyo ntigoye ndahita nyikora. Inkoni gusa n'amarikeri z'amabara abiri atandukanye. Iyo ndahita nyikora vuba, ntabwo bigoye. Iyi nanjye nshobora kuyikora. Nshobora kuyikora nikoresheje inkoni na papiye kora. Nkaza hano hari desimetero irangiriye, nkazirika papiye kora. Nkongera nkapima indi desimetero nkazirika papiye kora. Nkabigenza gutyo na handi yarangira nkazirika papiye kora. Nkabirangiza nanjye mbonye desimetero icumi. Ariko reka ndebe ko nta bindi bikoresho bisigayemo hariya. Hari ibikirimo? Abonye muri uyu mufuka? Harimo utuntu tw'udukipe. Njye nari mbizi. Izi kibe zishobora gukoreshwa mu buryo bunyuranye. Ushobora kuzikoresha
mu kwerekana agaciro k'umubarwa biteye ubitewe naho uherereye ushobora gukoresha mu gukuba mu guteranya mu kugabanya mu gukina udukino dututunyuranye n'ibindi reka mwereke 12 guteranyaho 6 mufatanye mwese 12 guteranyaho 6 uranyereka ukoresheje agakibe kawe murakoresha udukibe rimwe 2 3 munyereke ni byiza munyereke Joshua aha okay udukibe mufite mugiye kunkorera umubare munini werekanwa n'utwo dukibe rimwe 2 3 munyereke turebe wiyipfuka imibare byiza cyane munyereke namwe turebe munyereke neza imibare muyitondeke neza munyereke turebe katurebe namwe aha byiza ngewe zikibe narazikoresheje ndi gukina n'abanyeshuri banjye mu ishuri tugiye gufata urubaho rwacu twandike imibare 3 kuva kuri 0 kugeza ku 10 niturangiza turafata utwo dukibe twacu tudutere hejuru umubare tubonye igiteranyo cyawo nidusanga hari umubare bingana mu tufite ku rubaho rwacu twihaye turawucisha makarongo niturangiza groupe yari dufite irahita ihereza abandi babiri b'inyuma nabo bakore uwo mwitozo twatangiye na gahejuru gutyo ongera kabiri kane not the same hereza n'uyakore turebe yes good yes nango ubonye umubare uti ukuroshingaho none 4+1 kane guteranyaho rimwe ni 3 naho turayikoroshinga cisha makaronko yes none si ngiye yihorere nyina ucisha makaronko aha nibande barangije babonye ko byose byarangiye batwereke ushobora kubona imibare itandukanye wabasha kudupanga ku buryo ubona umubare munini cyane cyangwa se ukadupanga ku buryo ubona umubare witwa ko ari umuto cyane ariko kandi nanone ushobora kudupanga ku buryo ushobora gufata 5 wakuba na 2 ukabona 10 kwezi tubiri gusa kimwe no gushobora gufata aka kanditseho 7 wakuba na 5 ukabona 35 si byo se wakongeraho kano 2 ukabona 37 wafasha no kwifatira kano ka 2 kanditseho 7 wakuramo kano 5 ugasigara na 2 urumva rero ko utudukibu nashobora kudukoresha yigisha guteranya umukino wo gukuramo kugabanya ndetse no gukuba ubona se ahubwo urimo umushakashatsi reka noneho yakorewe muri ya mari yacu ko
Reka ndebe nanjye ko nta zindi mfashanyigisho zisigayemo kuko nabonye harimo ibintu byinshi cyane ziracyarimo harimo izindi mfashanyigisho zishimishije cyane sirimo nyinshi nyinshi zakwifashishwa ahantu henshi reba ndabona izi mfashanyigisho twazifashisha mu bintu byinshi bitandukanye dushobora kuzikoresha mu isomo turimo twigisha dushobora kuzimanika ku bikuta abanyeshuri bakajya bahora biyibutsa ndetse dushobora no kwikorera izindi rega zimeze nkazo twifashishije imifuka ntabwo twabikora ndabona ari byiza Je suis allé à la maison, il fit une petite chane. Je suis allé à la maison, je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison, je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison, je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison, je suis allé ukabwira n'abana nabo bagatungaho bitewe n'umubare ushaka kubigisha uyu mushipiri wacu nawo rero abana bashobora kuwukoresha bitewe n'umubare wabigishije bagatungaho imfashanyigisho zijyanye n'uwo mubare ushobora kubatuma imfashanyigisho dukoresha buri munsi ibishyimbo amabuye utuvugirije ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye nanone kandi ushobora kwifashisha imfashanyigisho imeze itya ukayikoresha uri kwigisha amara iyanjye nayikoze ndi kwigisha amara ya gatanu ukagenda utondekaho kamwe tubiri tatu tune tanu ugakomeza gutyo kugeza amara ya gatanu irangiye nabyo bifasha abana kumenya amara uzi kunyibukije inkoni nanjye nakoze ubwo nandi kwigisha guteranya no gukuramo reka nze nkwereke mwabonye inkoni se ushobora gufata inkoni isanzwe muri aya mashyamba yacu ushobora gufata agakoni gatoya gafite umubyimba muto ukazikaho akagozi ariko katabuza iyi mifuniko nakoresheje kuboneka hose kuba yatembera tukarenza n'utundi dukoresha mbere urugero ushobora kuba uri gushaka kwigisha guteranya hano hariho imifuniko myinshi myinshi cyane urabona ku ibara byatwara umwanya umuntu ashyiraho myinshi bitewe n'ibyo ateganya kwigisha ariko ushobora kuvuga uti ndashaka kwigisha umwana guteranya ikinyacumi kimwe ngo ni icumi ugashyiraho ibinyabumwe bitatu ubara utya rero uraza ukabara umubare icumi kane gatanu
tandatu karindwi munani icyenda icumi iyo urangije rero urafunga kugira ngo abana babone ko icumi ari ukwaryo arigize ikinyacumi noneho umwitozo wacu ni cumi na gatanu ubwo ni ibinyacumi bitanu ni ibinyabumwe bitanu tukabara rimwe kabiri gatatu kane gatanu aha naho ugafunga umwana yari yabireba ahita abona ko muri cumi na gatanu harimo ikinyacumi kimwe n'ibinyabumwe bitanu uzi ko hano harimo n'amaja reba nawe ko harimo amajage y'ingero zitandukanye litiro imwe dukoresha iyo turi kwigisha ingero z'ibisukika urebye kandi nanone ubona harimo ya kimwe cya kabiri cya litiro kugira ngo ugende ugaragaza ko ushobora kugenda ugira ingero zitandukanye iyi rero mureba hano ni kimwe cya kane cya litiro igitangaje rero by'akarusho uzi ko harimo n'agapima miriritiro mwakitegeje se yewe baza noneho byashizemo ariko iriya mari yari irimo ibintu byinshi kajya kureba ko nta gisigaye ana makandi gafuka kanze turebe muri aka gafuka harimo ibiriya mpande harimo kare z'amabara atandukanye harimo insiganyi zitandukanye ndetse n'uburebure butandukanye harimo na mpande eshatu z'amoko yose ndetse ziri no mu mabara atandukanye harimo ibinyampande byinshi byose tujya twiga duhera mu wa mbere kugeza mu wa gatatu muzi ko ibyo ngibyo nanjye mbisanganywe njye narabyikoreye reka mbibereke narabikoze mu makarito narabyikoreye mu makarito si ngo uru ruziga se si ikarito yavuyemo ikintu si ngo uru rukiramende ndabifite si ngiyi mpande eshatu ndabifite kandi nanjye bifite ingano itandukanye hari uruziga runini hari urutoya hari urukiramende hari kare kandi nanjye nabikoresha ugasanga bikoze kimwe n'ibyo ngibyo isomo ryakumvikana neza mwari muzi yuko mu mashusho ngero mushobora kuyakoramo umukino ukayashyira hamwe akabyara ikindi kintu mutari muzi kandi gishimishije reka mbereke njye n'abanyeshuri banjye tujya tubikora reba hano urabona iki reba neza itegereze neza uyu mutako ni amashusho ngero twashyize hamwe nta kintu umubonamo wabonye ipusi undi yabonye imbwa ikindi agakwavu none se aka ngaka si agakwavu aka ngaka ni imbwa aka ngaka ni ipusi urabona se atari agakino gashimishije abana barabikunda cyane hari n'undi nawo munini dushobora nawo guhuza amashusho ngira akabyara ikintu kandi ubona gishimishije murabona ari iki uyu ni umutako usanzwe washyira ahantu hose haba mu ishuri dushatse twawushyiramo mu ngo ahantu hose uyu mutako twakoresha kandi ukaba ushimishije twifashishije amashusho ngero ibi byose tumaze kubona ni byiza pe ni byiza cyane ariko hari ikindi kintu kimwe ntigeze mbona hano reka tubere mwitegereze hano murahabona
amashusho atandukanye amashusho rero afite ikintu asobanura iyi shusho iri hano irerekana ikizima kimwe n'iri hano uvuga ngo ubwo tuzabyifasha twigisha iki imigabane iyi shusho yindi irerekana kimwe cya kabiri kimwe n'iri iri hano ugiye kwigisha kimwe cya gatatu naho wakwifashisha iyi shusho irimo hano cyangwa se iyi ngiyi ifite ibara ry'umuhondo twajya kwigisha kimwe cya kane twakwifashisha iyi shusho iri hano cyangwa se twifashisha iyi ngiyi zose zerekana kimwe cya kane nk'uko twabibonye rero abarimu bashobora guhera ku mfashanyigisho zatanzwe na BRF bakikorera izabo bifashishije ibikoresho biboneka mu gace batuyemo. Nk'uyu mugozi utunzeho amavugirije ushobora kuwifashisha mu gihe cyo kwigisha ibinyajana, ibinyacumi n'ibinyabumwe. Utu natwo murabona ko ari uduti dusizeho amarangi. Nk'aka gashandiko kagaragaza ijana kagizwe n'amacumi icumi ahambirije fimbo. Wowe ushobora gukora agashandiko nk'aka ukagahambiriza mushipiri cyangwa se ikirere. Amacupa ya plastike nk'aya avamo amazi nayo ashobora kubika imfashanyigisho nyinshi. Ushobora kubikamo utubarisho nk'utu. Nta kigoye kirimo. Icyo mwarimu akora ni ugutobora umwenge mu gacupa gutya ubundi akabikamo imfashanyigisho ashaka zose. Icyiza rero ni uko nta kiguzi bisaba kandi bikaba byoroshye kubona ibibitse kuko icupa riba ribonerana. Reka twibutse ko ari ngombwa cyane gufata neza imfashanyigisho no kubika neza imfashanyigisho abarimu bikorera kuko bifata umwanya munini cyane mu kuzikora. Mu kuzibika ushobora kwifashisha ibintu byinshi. Ushobora kwifashisha nka envelope zimwe duhahiramo ndetse ushobora no kwandika amazina y'ibyo wabitsemo kugira ngo byorohe kubibona. Ushobora no kwifashisha udukarito duto tuzamo ibintu binyuranye dukenera mu rugo. Hakavuyemo amajyani ariko urabona ko ushobora kubika ibintu neza cyane kandi nta kiguzi bisabye. Ushobora kandi no kwikorera udukarito nawe ubwawe ukabikamo utuntu tunyuranye nk'amashusho ngero, imfashanyigisho z'imigabane n'ibindi. Indiba y'uducupa tw'amazi nayo ishobora kuvamo ububiko bwiza cyane. Nk'aha habitse umushumi w'ibara utuma ibibitse bitandura cyangwa se ngo byangirike. Amacupa y'ibirahure ndetse n'aya plastike nayo burya ashobora kubika ibintu byinshi kuko aba apfundikiye bituma ibibitse bitandura cyangwa se ngo byangirike. Biroroshye kandi kumenya ibibitse kuko amenshi ababonerana. Gusa mwarimu nawe ashobora kuyomekaho agapapuro kariho amazina y'ibibitsemo. Ibikombe nk'ibi bivamo amata nabyo ntimukabijugunye kuko nabyo bishobora kuvamo ububiko bwiza cyane. Nk'uko mubibona igikombe nk'iki gishobora kubika utubarisho twinshi cyane. Uduti dutoya nk'utu natwo burya ni ingenzi. Ushobora kutwifashisha ukora inkoni y'ibara yerekana agaciro k'imibarwa naho iherereye mu mibare. Urabona ko ku mitwe y'inkoni yacu twafunzeho udupfundikizo tw'amazi kugira ngo hatagira ikintu na kimwe kivaho gitakara. Mu kuyibika rero, umuntu asunika izivugirije zikegerana bigatuma inkoni yacu inafata umwanya muto mu bubiko. Hari n'igihe wifashisha envelope nini ukayibikamo twa envelope duto duto nawe uba wikoreye. Nk'aka gakoze mu gashashi kavuyemo amata. Urabona ko gashobora kubika utuntu duto duto tunyuranye. Icyiza cya bene aya mashashi ni uko abakomeye kandi kuyabona ari ubuntu. Icyangombwa ni ukwibuka kubanza kuyoza mbere yo kuyakoresha. Mu mfashanyigisho abarimu bashobora kwikorera abamo n'amasaha. Biba byiza rero iyo bene ayo masaha abitswe mu gashashi kabonerana kavuyemo ibintu kugira ngo atangirika. Nk'aka gashashi kavuyemo umwenda mushya naguze ejobundi. Nta kigoye kirimo, icyo usabwa ni ukugakata neza ugereranyije n'uko isaha yawe ingana.
Ushobora no kwikorera twa envelope duto mu mpapuro zisanzwe ukabika utuntu tunyuranye nk'amakarita y'ibara n'utundi. Ujye kandi wibuka kwandika amazina y'ibyo ubitsemo kugira ngo byorohere buri wese gushakisha no kumenya ibibitsemo atiriwe afungura. Hanyuma rero imfashanyigisho zawe zose zishobora kubikwa mu bikarito binini nk'ibi cyangwa se waba ufite akabati mu ishuri ryawe ukazibikamo. Urabona ko za mfashanyigisho zose twavugaga mu kanya zishobora guhurizwa mu ikarita imwe zikabikwa neza nta kibangamiye ikindi kandi zikabikwa ku buryo kugira iyo ushakamo cyangwa ukuramo bitagorana.